Bwana asifiwe. Mbanjije kubaramutsa, imfura nz'Imurenge nzirikana kandi nkizihirwa. Muraho neza cyane. Ndasaba ngo ubwire mugenzi wawe mwegeranye, basaba mu cubahiro, umubwire ngo kugira ishaka ry'igihugu cyacu nawe birakubereye. Hari umugabo umwe bahagurukije ngo avuge w'Umunyamurenge, baramuhagurutsa ku gatuti ngo avuge, aravuga ngo hazatera ubwoba ariko ntabo barahakubitira. Ariko aha hantu hateye ubwoba. Ariko mu bisanzwe jewe bakunze kunyita Irakoze Alex, ayo niyo mazina yanje ya nyayo, nanje nkaba nkunze kuvuga ko ndi umukwe w'Abanyamurenge. Nibyo cyane. Kubera iki mbivugiye gutya? Hari umugabo ngo yabaye mu Banyamurenge cyane, ngo amaze kwitegereza uko Abanyamurenge babayeho, ngo aravuga ngo yinjira mu masengesho arasenga cyane, kandi yari umunebwe bisanzwe. Ariko baramubaza ngo ese kubera iki uri mu masengesho ameze gutya, ni ukubera iki? Ngo nitegereje ngo Abanyamurenge, ngo mbona yuko nkwiriye kuba umukwe wabo. Avuga amagambo abiri akomeye, aravuga ngo ubwiza bwavutse mu Banyamurenge. Ikigira kabiri aravuga ngo Abanyamurenge ni isoko y'ingeso nziza. Nyabuna nimwikomera amashyi. Dore ndagarutse umuhanzi w'igikundiro, ndahimba simpimbawe, ariko ndahimba mbwira abari mu mahanga, niduhaguruke dukuze ubuhanga, aho kwirirwa tuganyira tubwibwa n'abanyamahanga ngo twihangane. Dore twese twabuze abacu, nimuze duhangane n'abaduhangara, sitosha nimuze dutokeshe amapepo muri oparato, twe kwivovota nituvumerere sematama na rwibasira umwanzi, twigwaneho niyo rudatinya ingorane ku rugamba. Murebe ko turi guseba mu museke, mwongere musenge, musesengure ibyiyonze bitwereka ko iwacu hazakizwa n'amasengesho. Mureke kubona abacu bashira ngo bibatere ishema, dore ko tuba twizanishana. Nitugire ishaka, dukore ubushakashatsi, dushinge imishinga, dushigikira abasore basize umushahara mu mushasha ngo baze guhagarika abadutera imishari mu rushayi mu rushasha. Je ndabwira urubyiruko ngo tugane Meet Young Generation Number Service and Protocol. Twe guhubuka kuko babikoze barahumiwe barahutara bibatera guhungabana. Niduhugukire kwigana itumbero, twishakire ubwigenge Umurenge, kuko za nkende zidutesheje amahoro. Gucana intege no gucirana imigani siyo ntego, niducirane imisanzu. Birababaje kubona abafite imbaraga batambariye urugamba. Ese ko mudamaraye akandi ari mwe mwakagombye kuramira gakondo? Nimureke intege nke dutebuke turugwane. Dore umwanzi ari mu nzira agana ku marembo y'iwacu. Abari mu turere nimuze turambye dayimoni atadutwara igihugu cy'idiyama. Ikiwa vita ni dawa utakuwa vita. Turambiwe kuba victime, nimuze tugwanire victoire. Kuba mu makambi tutagikama amata, ishano twatakaje amatungo, impanuro tuzongera gutunga nk'abataranyazwe. Igitangaza naraye ndaye mu ndaro z'abagwanashaka, amaze kwitsa umusaya hasi, numva ijwi rirangurura rivuga ati tuzataha iwacu hatakiri amatongo. Dutunguke ku itongo, twicare ku gatorero, dutonde amakuru, duhane mpuruya. Niyo tuzavana umugambi n'ukuri nta bugambanye, tuzafata ingendo twuzuye umudendezo, tuzasubizwamo imbaraga nta kubabayika. Tuzahera mu minembwe za mbwebwe zitake twataka ngo dutake, maze dutakambire Uwiteka waturinze iteka mu ngoyi za Satani aduhekera mu ngobyi. Tuzazerera kubera umunezero, maze tugende tugere kuri Muriza, tuzarizwa n'ikiniga cy'ibyishimo. Tuganire abasizi bongere basige badasiganuza, dusingize gakondo y'Umurenge. Tuzajabuka mu karinga ntakuriganya, nitwegere imbaraga tuwe twisange mu mikenge. Tuzakesha tubikesha Nyagasani tumusanganire, tuzibuka ababyeyi bateke dutekanye, dusubire mu mateka atekanye. Maze tugenda no muco hagati ndagaharitizo zugarije mu gitasha, tuzongera duhana intasho no mu mizinga tutakikikorera imizigo. Maze tugende twambuke guherera twisange mu bijabo ku ndondo, tuzarondora imirimo tuyirondogora umusore atakirara ku marondo. Mugatanga tuzatangaza ibitangaza mu mahanga tutagitanga raporo y'ubutabazi. Mu mitamba tuzatamba tuhaserukana isengesho y'amashenya atakidusenyera, maze tuyasesengura amashimwe. Ndetse no kumuramza tuzicara turamze muri ya mikutano n'aba basaza basaje twese turirimba iza Siyoni. Abahungu n'abakobwa tuzongera kubyina ikigamba tutakigambanirwa na za ngamba. Tuzasongongera twongere tugosora ibyo twahinze tukeza tutakizengerezwa nta mizengerezo y'ubutayu. Nyabuna amashima asabana nje sinza nyakunda. Reka ndangize mbabwira ku mugabo bakunze kwita Mporana Alex. Ni umugabo utagoranye ubufura mu mfuruka zose za filozofi. Biranditse muri CV, ni umugabo w'isivirize wabaye selection mu basirimu. Yesu yamuhereye isiri ry'ubuserena mu ikanisa ntaza asibira ko niryo sezerano yasanze muri programme arizo prope. Ni umugabo ugira ijambo n'ijabo n'ubu yubatse fondasiyo itonyeganyega, agira plan na programme. Aristote ni print ya plan sibyo atari pratique. Ni populaire population azayirengeza arire harasi. Nyabuna ni muhamashi. Nari wa musi usiga ntibasiganuze, ngasiga ibisigo n'ibisingizo bisingiza gakondo y'Umurenge, abatabizi bagasigara basiganuza. Batesavuze ati: "Wowe n'umusizi irakoze." Iryo zina nagize umunsi mvuka n'ubwenge kurandi nkoranabushake. Nakuze ntivumbura, mvumbika ivugo rizambera ifumbire ryo kuzaba imfura y'Umurenge. Murakoze, murakabyara. Reka nsoze mvuga akajambo kamwe. Uyu mwana afite impano, no mu makwe arakora. Nari nshaka mubabwire ngo uzoza ufite ubukwe ashaka kuko ashobora kuba yogira icyo akora, uzatumenyeshe, muzamuteze imbere. Ikintu cyose umubwiye azagikora. Hanyuma nsoza, reka mumfashe dukomere aba mama amashyi. Nimba Alex mubona asa neza, yarakuze, tumumaranye imyaka 5, nuko aba mama bita ku bana. Nubwo babita ngo ni abadamu b'abapfakazi dufasha, ariko undi tubafasha, ahubwo bafasha Abanyamurenge. N'ubundi tuba dutekereza ngo Imana yaduha uburyo turashobora kubahemba, kuko ni abakozi baba barera abana. Rero babyeyi, imbaga y'Abanyamurenge batuye hano barabashimiye. Imana ibaha umugisha. Arakoze cyane Alex, umukomere ku mashi.